no kugira ngo nigishe urubyiruko tubabwire yuko bimwe na bimwe bakora atari byiza n'abandi si n'urubyiruko gusa harimo n'abandi ni ukwitinyuka kwitinyuka nicyo cya mbere kumva ko ushoboye gushobora ubundi kwiha intego ukavuga ati ndashoboye ikintu ndagikora niyo cyaba kigoye watangira wibwira abantu badukurikiye ah nitwiringiye imana ratifa nkaba n'umukinnyi wa filime kuri umukinnyi wa filime kandi ukaba uri umukobwa mwiza cyane ufite uburanga bwiza abantu bagiye bakubona ahantu henshi hatandukanye muri filimi ukina neza bakakubaririza ati umukobwa bitebye bakagushaka kumenya makuru ese niki cyaba cyatumye ujya muri filimi mu by'ukuri cyatumye njya muri filime no kugira ngo nigishe urubyiruko tubabwire yuko bimwe na bimwe bakora atari byiza n'abandi si n'urubyiruko gusa harimo n'abandi ibyo dukina nyine bibaho mu buzima ariko ese ko filimi abanyeshuri benshi bavuga ati ushobora kwibangikanya n'ishuri bikaba byagorana abanyeshuri benshi bakaba batinya no kubijyamo ati biragoye n'iki wowe ni gute ubibasha kubihuza ibyo bintu ishuri na filimi ni nko kubyuka mu gitondo ukaba ufite akandi kazi uvuga uti ndakora akazi ni borose nkorope se nyine ni ibintu biraho ni ibintu byoroshye cyane ni iki wagira inama abantu bari gutinya kujya muri filimi noneho ni ukwitinyuka kwitinyuka nicyo cya mbere kumva ko ushoboye gushobora ubundi kwiha inuza intego ukavuga ati ndashoboye ikintu ndagikora niyo cyaba kigoye urakoze cyane ndatifa turagushimiye ndabona urakoze yes.